Ibyo urabizi. Biri ku mutima gwanje no mu. Urabizi. Cyane. Hita umuririmbira karirimbo kari hafi keza ku rukundo, keza ku rukundo Isa. Gatekerezeho mbabari. Mbabari rugatekereza karimo ku rukundo. Gaturi madamu. Twagi. Ku rukundo kameze ikuto. Rasta yarashonga. Aragenda no muri America. Bamuhaye kijumba. Maze kira muniga. Yo, Kigali, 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 Rwanda. Yere mkomi ya God Bad Boy Shatta, kula believer, champion, monster, conqueror, for real. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, kaboom fire. I'm Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. I number one rapid test boy. I live the life I love, and I love the life I live. The top shot and number one baddest. It's a new boy, aka Inyogoye, right about now. Muri Nyabihu twa Akanda Jie. Is. Is. Yola. Twamaze kugera muri Nyabihu twaje gusura umuryango wa Isa New Boy ndetse n'umudamu we. Mwibuke ko Isa New Boy duherukana afite umwana w'umukobwa witwa Jeannette. Ariko nyuma yaje kubyara undi mwana w'umuhungu nubwa mbere twongeye kugaruka noneho muri karitsiye nyirizina nyirizina Isa mwicara mwicara anga mwicara mwicara tuganire kwanza mutwakira ariko cyane ni karibu bimeze gute kuri kamera ni umusaza witwa Valence ni urimo kudufasha kuri kamera oya umusaza ndashaka kwicara ndebana nabo ngende ndashaka kwicara ndebana nabo kandi yicarire aha ngaha nta kibazo. Okay. Check one two. Isa. Yola. Wagwan. Niwane. Wagwan. Nine zimino nikwaga. Kuba waje niwane. Wagwan. Chane. Ewe gawi. Narinzi kutaraza. Suza kubano bawe kuri ngo TV show. Chuti zanje ndabakundaga chane. Yakono rona ku Patrice. Papa wanje ari nyabiwaje kunsura. Ndi mutaraga. Kanaga cyenda nakaraba. Nguko mibona twamaze kugera mu muryango wa Habiyaremye Jean Pierre aka Inyogoye yogamo leka Valence kuri kamera adufashe atushikirize microphone kugira ngo mudamu wa Isa New Boy nawe abafite micro hanyuma iyi niyo micro uragafata gutya nta kibazo uzajya ukavugiraho mumeze mute suhuza abantu twe tugukumbuye tumaze igihe kinini tutabonana nawe Isa we tujya tubonana ageze i Kigali cyane ako Isa ngiye kujya nisurira umugore wawe ngiye kujya nza kumusura ubwo se ni ukumutunganya fusharuka mama jane suza ku bantu bari bagukumbuye mwaka mutagara njuti zanje yeah kandi koko duherukana wowe mu mwaka washize eh ntatwa duherukana mu mwaka washize duherukana Isa ari kumbwira ngo cyano yawe barayibye kuva arayibonye neza oh ubu turi mu mashimwe tuma turashima imana abantu wese muri hano mudufashe gushima imana tuma turashima imana cyano yacu kandi yanyu bari bashaka kwinogonora boka abona abanzi b'ibyiza kabisa mama jene ubuzima bumeze gute rero hano Nyabihu mumaye umute dore duherukana utarabyara umwana wa kabiri congratulations reka tukubwire ngo wonkwe kabisa wonkwe ndabona yarabaye n'umugabo harya ngo yitwa buretse yitwa itwa imeni manzi asiramu Javier ya GoTV show. My God, that is a chane. Go eat one. You must be sure you see the carry with you go. Go eat one. Imeni manzi asiramu Javier ya GoTV show. Munara mure. Nishimiye kongera kubasura nk'umuryango. Ariko twishimiye kongera kukubona. Urakoze cyane. Hanyuma turi mu bihe byo gushima Imana. Turi mu bihe byo kuzenguruka mu miryango imwe n'imwe dutanga icyacumi yego niba murabyumva kuberako icyacumi cyangwa ituro ry'ishimwe ritangwa mu rusengero ariko twamenye ko Yago TV show ari rwo rusengero rwacu niyo church yacu
nirwo rusengero nirwo tugomba guturiramo uyu munsi rero tuje gutanga icyacu mu miryango itandukanye namwe muri mu bantu twatekerejeho tugomba kugenera icyacu nishimwe ku mana ko Yago TV show yagarutse. Urakoze Imani isubuza vuba. Muturirimbira kantu kare hafi mutwakira ariko muri nyabiwano mu eh. Abashitsi baturutse impande n'impande sane yubo yarabakiriye. One more time. Ndashaka karirimba uri buririmbane na madamu wawe ko muziranye wowe nawe mukavuga niho uri muhita mukadukubita abataje none ntago bazi byabaye ariko uyu munsi habaye ibitangaza ntago bazi byabaye habaye ibitangaza ntago bazi byabaye habaye ibitangaza Abo bazi byabaye ni wowe mubyeyi mwiza tengamara tengamara papa ni wowe muzee wacu tengamara Wabataje none ntago bazi byabaye ariko uyu munsi habaye ibitangaza abikigari ntago bazi byabaye abigisenyi ntago bazi byabaye abimusanze ntago bazi byabaye abimuhanga ntago bazi byabaye ariko uyu munsi habaye ibitangaza Habaye ibitangaza Habaye ibitangaza Abikinshasa Ntabwo bazi byabaye Abiburundi Ntabwo bazi byabaye Abikampala Ntabwo bazi byabaye Ariko uyu munsi Habaye ibitangaza Tinya kadiho Ewe karukarampayi Nguko mubibona twamaze kugera muri Nyabihu kano gace kitwa Rambura Rambura mu karere ka Nyabihu agace turimo kitwa gute Angani mu mudugudu gwa Chanika Chanika akagari nakahe Guriro kagari ka Guriro Hano se mugurira he Hariyo umaze guhumana ibyo kujya bibari munangi Gasoko kabakajemo ibintu bigiye bitandukanye kuno. Mama Jane, rero we buri gihe uba wanga kuvuga mu kigano, ubushaka bige vuga kuki budashaka kuvuga bimeze gute? Ndavuga. Eh? Ndavuga. Ufite igisuko cyiza. Ninde wagusukishije? Cyane rwose. Ninde wagusukishije? Nisa. Wow, Isa. Bravo, bravo. Bamusutse nk'umugara gw'intare ndakamukora. Bamusutse kumugara gw'intare. Amafaranga wa musukishije yarangaye wayakuye. Ni make. Nangahe? Umutsatsi ajye umutsatsi kuguraga ngahe. Wow, ariko ako yisa usigara umusirimu. Usigara wibuka guha umudamu amafaranga ati jya kwisukisha. Wow. Fushaka. Na kwa mutsatsi yari yarabitse da. Amutsatsi yari yaragubitse ndagafusha rukara agenda gusubirisha mindi indi nsuko yabubitse yagubitse niba ari mu kamarete niba ari mu gaki pa ngata terebi gihe gumaze ege yasezeraniye kumazi baramusutse mama jane urasa neza agushira igisuko cya fresh by the way hanu turi kugira ngo ubone umuntu ufite igisuko nk'iki ahantu turi muri Nyabihu ehe isa ngiye kabisa amanota ndayaguhaye niba ari we wamuha amafaranga ajye kwisukisha wababara amanota ndayaguhaye byageze ubwo byanga guha amafaranga ugiye kwisukisha mwabiganiriye wo gute wamubwiye iki kugira ngo aguhe amafaranga ugiye kwisukisha ambyo ngo nshaka kwisukisha arambwira ngo mbese ngo menshi agapaki nangahe kwinaha ni igihumbi kubona nashize uko zini zirebano dupaki dutatu kwa bitatu ubwo ni bitatu kwishukisha bidahara ariko kwishukisha ni bibiri
Wow, ubwo ni bitanu. Wow, Isa. Yola. Ngiye kubera icyo kintu. Ni Isa wabikoze? Niwe. Ni Isa wabikoze. Kubera icyo kintu wakoreye umudamu wawe. Yego. Mukanya ndaza kugukaraga ndagucanga makantu kabisa. Ndagucanga makantu. Kandi ubu ngiye nahita ndakara ngita nkagucangamo. Iko. Mucangemo. Changa. Eh? Takangara. Kaga ngo kazi kunyaruka we. Kanyara ko ndakanyaho. Rakanu change makando. Narakubwiye ngo nukunda umugore wawe. Ukamukunda byanyabyo. Uzatangira kubona umugisha. Cyane. Sibyo? Yego. Nutangira kumuhunga, uzatangira kubona umuvumo. Yego. Ndabizi. Ibyo bintu urabizi? Cyane. Ibyo bintu urabizi? Biri ku mutima gwanje no. Ibyo bintu urabizi? Cyane. Hitumuririmbira karirimbo kari hafi keza ku rukundo, keza ku rukundo Isa. Gatekerezeho baba. Babari rugatekereza karirimbo ku rukundo. Gatuye madamu wawe. Twagi. Ku rukundo kamezi kutu. Kagize nkaririmbe. Iyi zubari rashe nkabona madamu. Yama. Numvi bintari waneza yama izubari rashe kabona madamu numvi bintari waneza yama rakurenga tugasigarano yama Aya he ago magambo ni meze kune na ya he iganje mo aguruku wow isa usharoka ariko urabona ko yuri soba ubufite ubwenge ariko iyo washyizemo agacupa biba byanze Murandangura abantu babaga papa wange murabatangura special n'abakobanda mudangura abantu bajanye cyane papa wange we mana we bakomano n'aba special bampagarira ziranguye zose bakabashwanyuza boka babanda sire kubite gikompara babashimwe turi mu mashimwe turi kumwe na n'umuryango wa Habiyaremye Jean Pierre aka Inyogoye ari kumwe n'umudamu we bafite abana babiri isa muzongera mwibara kundi mwana wa gatatu cyangwa wa kane cyangwa mwafashe umwanzuro ko bimeze gute kujya muzongera mwibyara ndi mwana wa gatatu cyangwa murateganya no kubyara nabandi bimeze gute azasigara uwo nzita imodoka y'umweru derengere zamwita gatoyo chakvati mama jane muteganya kongera kwibaruka undi mwana nzigajemo Umusigajumwe muzabyara batatu. Eh, ugatatu muzamwita ndi. Nzamwita. Nyagorera. Ingabo y'igihugu izigutabara cyane. Nyagorera. Nzamwita. Amapine. Kimotoka y'umweru terengere. Samwita mapine cyangwa amasogisi se cyagara. Oya oya umwana ese wamwita mapine cyangwa amasogisi ugomba kumwita akazina keza. Yego. Azaba jari bucura ujye kumwita eh? Nzamwita turi kumwe n'Imana. Elizabeth. Kandi ajari umuhungu se. Ajari umuhungu wamwita Elizabeth. Akaba. Akaba. Nta namwita izina ry'abakobwa. Hanyuma koko nabibabwiye turi mu gihe cy'amashimwe tuma turashima ko Yago TV show yagarutse ku murongo tuma turashima Imana ko Imana yasubije ku murongo ibyari byabuze cyangwa se ibyacu byari byanyazwe mu minsi yashize nibwo twahuye n'ikibazo cano ya Yago TV show iva ku murongo bikozwe n'umuntu abantu mwese muri hano mukunda Yago TV show twagira ngo ewan ko muri benshi Ese mukunda Yago TV show. Wow.
Wow, abakunda Issa new boy ni bantu. Abakunda umuryango wa Issa new boy ni bantu. Wow. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha. Hanyuma Mama Janelle. Twavuganye ko urabana cyane. Eh turavugana kabisa. Aima Mama Janelle. Eh nkuko nabivuze turi twumvikane sibyo? Twumvikane. Nkuko nabivuze turi mu bihe byo gushima Imana, na kintu kirimo kutugenza. Turimo turatanga ishimwe, ni ituro ry'ishimwe kubera ko Imana yatugaruriye ku murongo ibyari byabuze, yongiye bishyira ku murongo, turayishima cyane. Hanyuma turi kumwe na Marshall Real Estate, ni company iguri ibibanza ariko ikanabigurisha mu mujyi wa Kigali. Hanyuma yifatanyije natwe mu gutanga cyangwa se gusura imiryango itandukanye. Isa narimubwiye turi kumwe i Kigali, ndamubwira ni umuryango wawe uri mu miryango twahisemo tugomba kugeraho. Niyo twasangira ibiro bibiri by'umuceri, niyo twasangira ikiro kimwe cy'ibishyimbo, ariko byibuze tugatanga ituro ry'ishimwe ku Mana. Kubera ko Imana idusaba gukunda bagenzi bacu nk'uko twikunda, niba rero twumva dufite bikeya dushobora no gusangira, niyo mpamvu twavuze ngo reka tubagereho dusangire namwe. Mwabonye ko hari ibyo twazanye, nubwo atari byinshi ariko nishimwe rivuye ku mutima, nishimwe rivuye ku mutima. Turimo turashima Imana Issa twari twaganiriye, ariko kandi si nibyo gusa, turaza no kubakaraga n'akantu ku ruhande. Pe ndashimira abo mwafatanyije. Urakoze cyane. Nkuko nababwiye turi kumwe na Marshall Real Estate, ni company yaduherekeje cyangwa iri kumwe natwe muri no gahunda yo gutanga ituro ry'ishimwe, kubera ko mu minsi yashize twaciye mu bihe bigoye, ariko ubu ngubu ibihe twaciyemo turimo turabivuga nk'ibihe byahise. Turashima Imana. Wari wakuyeho cano baramufashe, ubu tuvugana arafunze. Bayarata bamwicira intu bamwica. Bamwica? Tumuzanye ni aba bamumerera nabi? Bamukubita. Oya oya. Ntabwo umuntu yagukorera ikibi ngo ukimwishure. Bamususura. Bayarata ntabwo umuntu yagukorera ikibi ngo ukimwishure. Rero kubera ko twebwe twizera Imana, turanasenga, tunemera ko Yesu ari umwami n'umukiza. Twizera ko Yesu ari umwami n'umukiza, ari nayo mpamvu twebwe tudashobora kugirira nabo waduhemukiye. Inzego ziramufite, igihe nikigera muzamenya wenda n'ibindi bizakurikiraho, ariko mumenye ko twebwe ikituzanye hano muri Niguriro Nyabihu, muri Nyabihu, muri Guriro, muri mu kagari ka Guriro, ku mudugudu gwa Chanika kabisa. Ikituzanye hano murimo muranyumva, ikituzanye hano ni urukundo. Tuzanywe n'urukundo, nabwo tuzanywe n'ibindi bitari urukundo. Hanyuma Mama Janelle, nagira ngo tubwire ku babyeyi barimo kora kino kiganiro bafite n'abana, itandukaniro ryo kugira abana babiri ariko batandukanye ku gitsina, umukobwa n'umuhungu, nyine biba bimeze gute? Ibyishimo biba bimeze gute kugira abana umukobwa n'umuhungu? Kuko iyo babonye ushima Imana agashima n'Imana na ala wamuhaye ko hari benshi bababuze. Feelings ziba zimeze gute? Ibyiyumviro byawe mu mutima biba bimeze gute kubona ako Janelle ari he? Ndetse ntanze yagiye mu gitondo, ntabwo nzantu yagiye arirukaga ari nk'umuyaga, ndagapfa ko nzamwita muyaga arirukaga. Ntabwo muzi ahantu umwana wanyu ari gusagize ikibazo? Njewe namubuze kuva mu gitondo. None ubu tugeze sangahe? Saa munani ziri kurengaho. Iyo bwije arataha. Telefone yawe iri he? Ngiyi. Telefone yawe iri he? Ndashaka kutubwira isaha ya nyayo ufite. Sangahe? Saa cyenda na mirongo ine n'ibiri umwana yabuze mu gitondo. Urumva nta kibazo afite Issa? Nta kibazo afite, yarageze mu bandi bana. Njewe nabajije nyina arambwira ngo yagiye mu gahoromani kwa bene wabo irahije. Kwa mukuru uyu. Usanze atariho yagiye se? Nta handi yaje, ntihaba yaje. Nuko mushaka no gutanga itangazo, ndi papa wanjye yagotifite ngo turangishe ka kana bakarigishije. Hanyuma Issa uriyumva gute kuba twongeye kugusura? Wibuka ko duheruka kuza hano kera, uretse ejo muri twaje tukakubura tugahita twigendera.
ni ubunishuro nk'ya kangahe tugarutse no tukicara tukaganira ikintu kinshimishije cyane nuko wazanye na Rick nuko nazanye wazanye na Rick nazanye na Rick wamubonye iko wamubonye nakafusha ruko nishimye cyane nako wibuka uracyabyibura cyane ewe gawe nagiye ku sensorance anga ntabwo ani mucumba waramubwiye naramubwiye ariko urano nuko yaje kukwisura wawe yaje wawe nuko asanze ndakindu gihari asanze ndako kunwa ndana kajinda anagafanda oya kandi kandi mwamuhaye igishe cyari maririje ni umudive eh ni umutante kuva naba navi kigari turi kumwe sinda umurani kunwa namayoga rigiriki no muki numutampe abatampera n'abantu bameze gute nabantu batanwa inzoka rekaga tana isomaho ubwo ni umutampera okay twakomeje rero uyu munsi nuko twabibabwiye rero hari twabaza ni ibijyanye n'ibiribwa ibiryo nibiki ariko hari nakantu twateguye ku ruhande eh kubera ko ngiye nsanze umugore wawe waramuhesheje icyubahiro nsanga waramusukishije arasa neza ngiye kukukaraga tigo Nanje nabona kumutsatsi gumucucu gwara cucu Isange ngiye kugukaraga Karaga Isange ngiye kugukaraga Ushuruka Isange ngiye kugukaraga Pe ndagukaraza ndagukaraza Ahanaga Bine, bitaratu, munane, icumi, cumi na kimwe, cumi na bibiri, cumi na bitatu, cumi na bine, cumi na bitanu. N'agahene kagapfizi. Urakoze cyane urakagira inka. Urakoze. Impamvu nkoze ibyo ni iyihe? Ni uko usanze uno mugore namudefirije. Okay. Twagiye noneho wowe ugiye kubyivugira wowe yavuze ibyo wamukoreye na ugiye kuvuga ibyiza yagukoreye umugore yagukoreye ibiki byiza umugore wawe kugira nawe tumuhembe tubwire ibintu yagukoreye byivugire yego ni ibiki yagukoreye byiza uvuga uti yankoreye ibintu bitabaho umutima wanjye urishimye jewe nabaga hari namuzana ngataha ndi gutaraka ngataraka naje kujyama ngasanga amaguru nani Akumba ikintu yagukoreye rero ubu rero ikintu yankoreye ni ikintu cyiza iki arazaga nabona atinze gutaha cyagiye ngifite inka naraje gakuragira ngacura amahirika gasanga ibyo kurya ndi wa dede bikumba gusanga cyakura kibi fresh kirashushe bikumba oh no mushimira mu mama mu komera mashya komera mashya mama Janet Urukumva cyo ni kimwe yakuri make yakwitayeho agufasha kugaruka mu buzima bwiza abaga wasinze akagufasha gasanga ibyo kurya birahari nyine yaguhaye yakwitayeho icyakabiri yagukoreye icyakabiri cyagukoze ku mutima kabisa kuburyo avuga uti umugore wanjye ndamushimira kino kintu iko hano kubera ko hari ishiramwe ditwa bitaga dutabara neza zindi abaturage kubera ko twiduhekaga mu ngubyi y'umugwayi agwaye mu ngubyi akagenda ameze nk'umwami yego bamufata akagenda bamuseguye kabisa kumva bahamagara simbyumve ati sane bano utabyuka birakureba muri make yakubera ijisho rya kabiri akubera n'ugutwi kwa kabiri ufita ngahe wa matwa ngahe amatwi ganje eh ufita ngahe manza amatwi ganje ari 13 ukagira gapfusha ruka bumvaga n'umuyaga ufita amaso angahe na amaso atatu amaso atatu ubwo na atatu rimwe ririmo atatu kano kumukara naka kumwe runaka ngaka ubwo sa atatu ntera isa ufita amaso angahe atatu amaso nabiri rimwe abiri iryiburyo reka ba rino ribagamo amaso abiri ngagerekaho naka ngaka gatuma ndatokogo Reka tubaze umudamu wawe wogira amaso angahe mama Janet? Abiri. Abiri. Ukagira amatwi angahe? Abiri. None se urumva muhuje? Ntabwo duhuje urukumva ko dutandukanye. None se ufite amazuru angahe? Jewe, nane. Ni amazuru ane. Ufite amatwi angahe? Amatwi ganje? Eh. Ni menshi.
haragumviragahano imbere haragumviragahanagandihano ni menshi pe kubujyo nje niyo njamye jewe buriya haru kundi gutikwa kumva nonzo ufite amenya ngara 75 Nkaga igisamwero ndaka None se ufite ino kizingaye izizukura kuri nizingaye izi izi ni 10 nizi ni Oya shira hizi zonyine nago zitujira turashaka izi izi nizingaye ubwo zino zo ni 5 ngahita ngerekaho nizi nzara zikaba ino 10 zikaba ino 10 zikaba ino ki 10 Muremberanya nawe ra Muremberanya nawe Isa iki kiganza cyawe kibumoso kiriho intoki zingahe guca zihagaze yego urukumva yego ubwo nje nateranyaho nibiriho byose bigahita biba intoki 10 ko ntazaba ntazaba rita urugo suruto ubwo nurwara nagara urutoki none intoki neshanu isa ufite amatwi abiri ukagira amaso abiri urabyumva ukagira iminwa ibiri uwo hasi n'uwo hejuru ukagira amenyo yo hasi nayo hejuru urabyumva kuki ibindi bimura urabiba rubikuye he je mbonaga ari byinshi binteyeho none zuko ngo baje ngo ufite ibibuno bingahe wavuga ko ufite ibibuno bingahe ibibuno byanje je binteyeho ni byinshi none zifite amaguru angahe hari ico kuri wese hari ico ngendanaga ubwo ba bitari byinshi ni byinshi pe hari ikibuno cyo kuri wese hakaba n'ikibuno ngendanaga icyo ugendana gitandukanye n'icyo kuri wese bitandukaniye bitandukaniye icyo kuri wese ndakijanaga mpaka mu musarane ngo bu kikagwamo nkigarukira icanje nkakigendana ni byinshi mba mfite ibiki ibibuno ngaruka ni byinshi pe okay hanyuma umaze kutubwira ibyo madamu yagukoreye tunamushimire ko yakubyariye abana beza kuki ibyo utabivuze yakubyariye abana beza ara nsuko ibyo utamukimushimije warakoze kubyara muko warakoze kwibaruka mwa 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 oya bizu ya nyayo isa batanga bizu n'ubwo uramwemerewe wibuke ko warasabye urakwa uramwemererwa mu mategeko n'Imana irabikwemerera re uyu ni umugore wawe muhe bizu nziza wibikina mu bibiza namo blog biza n'ibikino muhe bizu so umugore wawe kubera icyo yisemo kumuha bizu kugahanga no kugira ngo amaso ge gahumuke ufitaye muhe kumuntu umunwa gwe ntabwo gwari gwa ntakantu yari yashizeho ushaje kuvuga iki ushaka sabanze gusiga hakantu Eh akandika joheleraga Senja kumusoma ntakarose njye kubihiga Ayo amajane Nawe turashaka kugushimira kuba waratumye Isa New Boy abo mugabo Nanje ndashimira kuba nchimwe Kuba ndamushimira kuba nchimwe kuba mubyare uyu muntu Turacyagushimira ko watumye Isa rero abo umuntu w'umugabo bigatuma natwe twumva dutewe ishema no kuba umuryango twafashije cyangwa umuryango twabaye hafi ubuzima bwarahindutse uyu munsi nkeka ko uburyo mwabanaga bitemewe n'amategeko bitandukanye n'uyu munsi uyu munsi murabana byemewe n'amategeko Imana yabihejeje umugisha sibyo ra uyu munsi ubu ngubu mwemere gukora ikintu cyari cyo cyose nk'umugabo n'umugore nagushimira nawe wabigize mu ruhare urakoze cyane tunashimire n'abaturage ba hano tubashimire cyane mwarakoze kutuba hafi Mwarakoze kuba hafi uyu muryango hanyuma ndashaka kuzagaruka ndabona abana barabaye benshi n'abasaza n'abamama ndashaka kuzagaruka tugasangira nanone eh murabyibuka ko twigize gusangira murabyibuka eh imana irakomeza irimo irabikora byose mu minsi iri imbere nago ndibabwire umunsi cyangwa igihe ariko nkunda kurinda ijambo ryanjye Igihe cyo kuza nzabandika bashire ku rutonde ndagafusha mumwe munajya isa zabandika nijya kuza
azambira ndeba abahungu bamajigija ndeba abagore bamajigija yego nje mfite ikibazo agura umuntu nari muzi okay uriya rero yitwa Valence niwe urimo gukora kuri kamera muri no miss niwe turimo gukora na kuri ya TV show yitwa Valence reka tumuhe credit no musoro uri kuri kamera yitwa Valence mujye mumuyibira ka afotora neza na mubonye ngira ngo ni kiss kiss ni eh wamujye ni Chris Easy after inyogosho nkiyi nimisatsi niyo mpamvu hanyuma mama Jane nawe turashaka kugushimira kubera ko twabazaniye amafunguro ariko kandi hari ibyo twibagiwe nago twabyibagiye tubishaka ahubwo nuko tuba tuzi ku muryango dushobora kugura wenda ibiro 20 by'ibishyimbo ariko mwebwe mwari mukeneye nibiro 2 by'ibirayi dushobora kubagurira wenda kawunga ariko mukaba mukeneye isukari yo kuzanywa iki igikoma ane mpamvu twateguye amafaranga makeya n'ubushobozi katubwite ubushobozi bukeya ariko kandi buvuye ku mutima abashobozi bubagabuke nta bushobozi babuke urakoze cyane isa ngiye gushimira umudamu wawe ariko ishimwe twaguhaye uraryibuka nubundi ni ishimwe ryo kubaka iki umuryango wawe sibyo cyane ni ishimwe ryo kubaka iki umuryango wawe yego iri ni ishimwe ryawe urakoze Ni waneza. Hanyuma tugushimiye umuhate wawe, tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye kuba warabaye hafi isa new boy, ukabara mubyariye abana babiri beza cyane. Umuhungu uri mu mugongo uhetse ndetse na Janet baramuzi. Abantu barebye ibiganiro byacu byo mu minsi yashize, murabizi uno muryango murawuzi. Nashimye ko mwanimutse by the way, kuki mutambwiye ko mwikomimo? Iriya nzu nayo bagama nyicurizagamo nyiri nzu aravuga ngo agiye kuzaje acuriza mu ugwagwa ndangi chimpanzee rahanga anga uhishira ngaze ibihumbi 10 kweza ah kugwe afushwa ruko randiro dise mujya mugirana ibibazo randiro duramuzi oya randiro ni nyiri nzu eh oka ni Arivazo ngirana gana na ibazo girana nawe okay hayima turimo turagana ku musozo mama Jane niki kikuri ku mutima icyumva kikuri ku mutima ko twebwe cyatugenzaga kwari kubashimira kwari gusangira namwe turi mu kitwa umusangiro eh turimo turatanga ituro ryishimwe turimo turatanga icyacumi kubyinjiye urabyumva tuvuga ngo imana irimo irabishyira ku murongo imana ibirimo eh ibirimo imana kazi imana ibirimo eh ibirimo neza ako isa hara karirimbo k'imana uzi ko guhimbaza imana karirimbo kokuranya imana umuyaga wishuheri urawuturinda tugufite ntitwifuza undi murengezi amena kera bakwiringiraga bari mu mahoro tugufite ntitwifuza undi murengezi kera bakwiringiraga bari mu mahoro kwebwe tugufite kera bakwiringiraga bari mu mahoro natwe nitwifuza undi murengezi umuyaga wishuheri uraguturinda uzatumera umuturo unazinitenga fusharo kana nagafusharo twagana ewan dusoje ikiganiro mwakoze cyane kubana natwe mwakoze kuduherekeza ubwo iyo mvuze kuduherekeza ni abantu bari kuri yago TV show barebye kino kigano guhera ku munota wa mbere kugeza kuri uyu munota tubibutse icyitwa membership niba ushaka kwiyandikisha gushyigikira yago TV show birashoboka ko uvuga uti ndashaka gutera inkunga
Yago TV Show. Jamuri community ya Yago TV Show urasanga mama kuru yose yuko nushwa kutubera umu member. Premier members. Ngese muhawe ikaze dufite e dufite membership ebyiri. Dufite big energy tukanagira tubataye mu cyase tubatsemo urumva tubatsemo tubatsemo muvugire ngo tubatsemo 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 yaman batsemo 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 turabatsamo batsemo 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 yaman muvugire ngo tubatsemo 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 yaman hanyuma turasoje ikiganiro mbashimire cyane abantu mwese mwemeye kutubera aba members muzajya mubona exclusive content exclusive videos exclusive pictures exclusive kuburyo ibintu byose muzajya mubona mwebwe aba members bizajya bibonwa namwe mwamaze kwiyandikisha muri big energy ndetse na tubatsemo izo ni membership ebyiri dufite wajya aho wumva hakunogeye waba muri big energy cyangwa se tubatsemo izo zose ni membership zacu amakuru arambuye cyangwa se full information murazisanga muri community ya Yago TV Show reka nshimire abaturage mwese muri hano imana ibambere umugisha imana ibambere umugisha mu izina rya Yesu imana ibahe umugisha sibyo hayima isa turasoje ikiganiro niba hari ubutumwa wifuza gutambutsa niba hari abantu ushaka gushimira na mama Jeanette niba hari ikintu ushaka kubwira abantu badukurikiye kano kanya Chanu yari yaravuyeho ariko ubu yaragarutse ubu twicaye kuri Yago TV Show Chane reka mbwira abantu babagome nuko uvuga ngo yino nisi imana yarakoze yigira mu ijuru yiturana natwe hari abantu yabazaje barashuka bona rahiye kubona ragurumanya ariko bamwe zuwari urashe tukiruka kubera ari gushye Ala subana ragenda yiturira mwijuru mu bico. Arangije aravuga ati. Mbahayisi nibiyiriho muzabikoreshe mukuri ntimuzariganye. Ukumva mukuri? Mukuri ntimuzariganye. Ntimuzabeshe. Hari umuntu uja gusenga mu rusengero. Hari umuntu agiye gusenga ngo apfe, hari umuntu agiye gusenga ngo ave mu roho. Hari umuntu agiye gusengera ngo bamugongeshe imodoka hari umuntu agiye gusenga ngo ibyatunze bigende ariko kiri ku mutima we ntabwo ibyo mana ibikundaga imana yavuze ngo umugira neza umwe aruta abantu bantu bose bari hano babagombye umugira neza umwe aruta benshi babi benshi babi Mama Jeanette wowe hari icyo wongere kubyo isavuze niba hari ubutumwa niba hari icyo ushaka kubwira abantu bari badukurikiye ni karibu wababwira ushaka gushimira abantu badukurikira kuri Yago TV Show bakanadufasha gashimira nubwo bitagwangiyeyo Gwangiyeyo juste Gwangiyeyo nakanyana na Eva na Steven ukumva abandi ngashimira nawe waje nubwo tuba tubonana ngashimira n'uwampayinga wa mudamu kuri ngashimira inshuti zacu zidukundaga buretse arangize none nawe utishimira abantu bawe komeza wa mama wa Palm Beach hari ya Irubavu kadushimira ngashima n'ingabo zaturuharaniye zituma tukaturindira umutekano n'inshuti zanjye zose zinkunda ndazishimira isa Yalla nganya ni wowe nawe shimira abantu babo. Oh bo bo bo. Ngushimye nahera kurona rikiri. Kashima n'izindi nshuti zituye mu bihugu by'Uburayi ngashimira gwangeyo ngashimira. Gwangeyo mugisha zishite. Kashimira kanyana ngashimira. Subira miryo zina rivuge neza. Gwangeyo mugisha jiste. Rimwe. Gwangeyo mugisha jiste. Ubwo ni fresh ngaho komeza. Ngashimira na kanyana umukobwa utuye mu gihugu cy'abazungu gusa ndagafuka uracyashimira na Steven ako ari abantu baje babeshe papa wa nabandi ngo bampaye ngo amafaranga ngo gaturutse ngo mu Buhinde barani bo baje baje kuri ariko wambaye neza wambaye canvas ya fresh yari umusirimu kabisa kari neti kezi gashiremo kubitamo kari imana izaduha umugisha
kandi yarawuduhaye yarawuduhaye izatwongeza izatwongeza amen amen akabisa amen usharoka hayima turasoje akindi ufite cyo kubabwira akira mikuru cuti zange papa wange baramwangaga bamara kumwanga ibintu bye byose bakabihanagura none ngwino cano bari barayisirindi zinada ako mazina bitaga ino cano ya papa wange gatabagaho apaye garuka ariko njewe mwabasirikare imwe mwebwe mwako mufashe mufite imbunda muzandasira abantu badakunda igihugu tangura special nabamarire mu bantangure nabakomando nabasipesho mu bantangure mu bangu bitira ibibombe shwanyu kiboka nabashimiye cyane umunsi mwiza ntibagirwa kuvuga nimero abadiaspora bashaka kuguha ku mafaranga batagutwa bakwihere babwire nimero yawe ya mobile money bakwihere ibiceri wibereho yego nshuti zange igihugu cyacu izuba ryaravuye umucucu guratumuka buno bari kujya ibijumba bitaga nyirawadada na mugorora iki wenda asoso itagupfa none ndi kubabwira kano kanimero mujye mushiraho n'izo mbogada 0 7 1 4 5 1 amazina kanje gaye baruyeho Habiyaremye Jean Jean-Pierre ewe gawi bai manura gato yivugira hano nari bikurije sibyo bai tonza gato ngo bohereze iki imboga imboga iki juma kina ukiriye nta mboga byanjye ndagutse bacitaga mukora cha uhita ngo bambwire nimero bashyire imboga inimero zange kumba ni imboga zimeskunu 0 7 1 4 5 1 ewe gawe Papa wanjye ari nini bivuga ngo Rasta yarashonga aragenda no muri Amerika bamuhaye ikijumba maze kiramuniga arataka mbacane